Cyuti bakunzi ba Mr. Joy ndamumeze muti ibintu byakomeye kugeza aho abamotari cyangwa se abashoferi basanzwe batwara abantu nk'uburyo busanzwe ndetse kugeza kuri izi saha aho umujyi wa Goma wose washije kugotwa ndetse akaza kuba karasisi gakomeye cyane ni mu gihe habashije kugaragazwa ama video amwe namwe hari imyigaragambyo ikomeye cyane ndetse n'imodoka zisanzwe ziri kugenda zitwara abajepe mu buryo bw'ibanga mu mashusho twabashije kugaragaza hirya no hino ndetse tukabasha no kugaragaza abajenerali bakomeye cyane ndetse hakaza kuba ikibazo gikomeye cyane ndetse kugezana n'izi saha aho bikomeje kugenda biba agaterera nzamba uyo nta kindi usabwa ni ugukora sabone cyangwa se subscribe share comment utibagiye gukanda kuri kakazo jya kugira ngo tubashe kugenda na 5 kwa 5 ni wa mwana wanyu musamariyano utarasama ngo cya inalia ni Mr. Joy ndakimwe nkuko dusanzwe amakuru tuyacisha kuri Mr. Joy nda TV Reka tubashe kunyarukira mu mujyi wa Goma aho ingabo zakomeje kugenda zigota ndetse kugezana n'izi saha aho amasaha akomeje kugenda cicikana hirya no hino ndetse bikagenda bivugwa ko uyu mujyi wa Goma bikomeje kugenda bifata indi ntera ikomeye cyane kugezana n'izi saha M23 yabashije kurokora abaturage basaga 150 ndetse mu gihe bari babashije gutabwa muri yombi ibingibi byose byagiye bikorwa n'igisirikare cya FARDC na MONUSCO ndetse na ALONE ndetse iyi miryango ikaba Sorry mumbabarire kuba arakari gaciyemo gusa na muntu utajya wibeshya nk'umunyamakuru ndetse mu gihe twari tubashe guhura n'ikibazo runaka mwebwe nababwiye ko nimba mushaka kuzaya mudukurikira na kindi musabwa no kwandika mu Mr. Choi nda cyangwa se nimba uri kwireba ikiganiro toje basha kugiye umugenzi wawe asige ubundi tubashe kugenda 5 kwa 5 reka tubashe kugana kuri uyu musozi wa Kicanga ubwo baba bari mu myitozo ikomeye cyane ndetse mu baturage bamwe basanzwe cyane cyane nk'abanyamurenge ndetse bakomeje kugenda bahigwa burutwari nka batigeze bavukira mu gihugu cya Congo ni mu gihe perezida Tshiseked ubu ngubu akomeje kugenda kuri urugomo ndengakamere ndetse akazana n'amacakubira atari meza cyane ni mu gihe M23 umuvugizi wayo nibayo ngo bakaba mwita major uri ngoma ndetse akaba yarasanzwe ari umuntu ukomeye cyane ndetse akaba azwi n'isi yose ni wa mugabo uvuga ijwi rikijyana ndetse kugezana n'izi saha aho batangiye kugenda bamubaza ibibazo bimwe na bimwe bitandukanye muri aka gace ka Kicanga sakirori na za Kibati ndetse na za Nyiragongo ndetse kugeza kuri izi saha aho baturage bamwe na bamwe babashije gutabara ndetse no kuba ababavana mu buzima bubi ndetse bikaba byaje kubashimisha Nabwo twavuze amakuru yo kuri uyu mugabo Moise Katumbi ubwo yari yiyemeje kuzajya yifatanya umutwe wa M23 bitewe nuko nawe agiye kwiyamamaza tariki 22/12/2023 ubwo nawe yiteguye amatora ndetse kugezana n'izi saha bikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane reka tubashe kugana kuri uyu Jean Pierre Bemba uyu Jean Pierre Bemba no mugabo ki uyu Jean Pierre Bemba asanzwe akora iki ni mu gihe babashije kumufata mu nzira ari mu modoka ndetse kugezana n'izi saha aho ibintu bikomeje kugenda biba Akaduruvayo ndetse imodoka ye ikaba yabashije gutabwa muri yombi aya mashusho mureba yose nayo mu mujyi wa Goma ndetse hakaba habaye Akaduruvayo gakomeye cyane ndetse kugezana n'izi saha uyu mu general ukomeye cyane wo mu gihugu cy'u Rwanda Mubaraka ubwo yaje gutanga ijambo rikomeye cyane ahagana muri Rubavu ndetse akaza kuvuga ko byanze bikunze ngo abaturage baho bagomba kugira umutekano soye ndetse bakagira n'uburenganzira kimwe nkuko kugeza kuri izi saha ngo bafite liberty nziza cyane ndetse bagomba kwicara batuje hamwe ndetse nta kibazo na kimwe basabwa Na wundi bageza makuru nkuko bisanzwe rero twababwiye ko na wundi ni Mr. Joy ndakimwe nkuko amakuru dusanzwe tuyacisha kuri Mr. Joy nda TV basha kugendana natwe buri saa n'umunota ndetse kugezana n'izi saa kuba duhari nago ari kubasha bwanyu ni kubasha bwanyu yuko mudahari na kintu twakora ngo kigende neza nago rero tuzigera tubabuza muri commentaire zanyu mushaka gutubwira ndetse hari n'ikindi mushaka kudusangiza kimwe nkuko abo utabigeze kutwandikira ngo tubashe kuba twabasobanurira abanyamurenge baribo ndetse nti mugihe rero ibingibi byakomeje kugenda bitangazwa hirya no hino kugezana n'izi saha aho bamwe banze kuva kwizima ndetse bakanga kugira icyo batangariza uyu mutwe wa FARDC ukomeje kugenda ukora urugomo rudasanzwe ndetse kugezana n'izi saha aho bikomeje kugenda biba agaterera nzamba cyangwa se akarushya nzamba basha gukora ibyo twakubwiye ngo kugira ngo tubashe kuba twagira ibyo tuvuga naho cyangwa se tugire ibyo twaganira wo nshuti bakunzi nuko rero
rero twari dusanzwe tugenda dushyiramo aya mashusho kugeza na n'izi saha ndetse bikaba bivugwa ko noneho ibintu bikomeje kugenda biba gatera nzamba cyangwa se akarushya nzamba reka tubashe kwerekeza ku musozi wa Kicanga ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze bifite kuzagira iherezo ribi mu gihe perezida Tshiseked akomeje kugenda avuga ko agiye kwitabira amatora kandi ngo atayobora igihugu cya Congo hakaba Akaduruvayo gakomeye ni mu gihe mu mujinya mwinshi cyane n'abaturage beje cyane bakomeje kugenda bavuga ko byanze bikunze ibingibi bigomba kuzagirirwa iherezo ni mu gihe yabashije guca mu mujyi wa Goma abamotari imodoka zisanzwe abashoferi n'abari basanzwe batwara abagenzi n'abapiloti ubwo baje gukora imyigaragambyo bakabasha kuba bagira ibyo baganiriza ndetse aba ba generali bari basanzwe barinda perezida Tshisekedi Tshilombo ari nabwo bamwe baje kwasega ubuzima nabwo twavuga aya makuru twirengagize imodoka zagoswe zari zigiye kureba perezida ya Tshisekedi ndetse zigiye mu matora ndetse mu kwitegura amatora hafi y'umujyi wa Goma ariko ibi ngibi byose bikaza kugira iherezo reka tubashe kugana kuri Sultan Makenga hano umugabo ki asanzwe akora iki ese mubona iherezo rye ari irihe nuko ubu ngo kugeza kuri zisa ibintu byagiye bihindura amasura ndetse bikabagenda bivuga ko hagomba kuzafatirwa ingamba zikomeye cyane ndetse kugezana n'izi saha awe ibintu bikomeje kugenda biba agaterera anzamba cyangwa se akarushya nzamba reka tubashe kugana ndetse muri mweso akanga kana agace ka mweso gasanzwe gakora amateka mabi atigeze abaho igihe haba igihe haje gupfa abarundi basaga muri 200 abanga bakaba baraje kwicwa n'igisirikare cya M23 reka tubashe kwifashisha iki kinyamakuru cya Voice of America iki kinyamakuru giteye gite ese gisanzwe gikora gite Voice of America ikingiki ni kinyamakuru gisanzwe gikora mu isi yose ndetse no mu mpande zose z'ibihugu bimwe na bimwe bitandukanye ndetse aho twaje kukurura amakuru yawo ndetse bakaza kuba abaje kugira icyo baganira kuri uyu mutwe wa M23 ndetse bakaba baje kuwemerera inkunga ikomeye cyane kugira ngo ubashe kuba wakwivana mu bibazo bikomeye cyane mu yandi magambo M23 yaje gutangaza nuko yaje gutangaza ko byanze bikunze muri ubu burangare baje kugira ngo igisirikare cya Faridese kibe cyabasha gucakira uduce tumwe na tumwe muri za teritwari y'Imasisi ndetse ibingibi akaba ari mu duce twa Goma ndetse ibingibi bikaba bimaze kubabaza ibihugu byinshi cyane ni mu gihe Joe Biden uyu nguyu ni umuperezida wa Amerika ndetse akaba yaje kuvuga ko byanze bikunze ngo ibingibi byaje kugenda bigaragara hirya no hino ndetse bikaba bivugwa ko bimaze kuba agaterera nzamba cyangwa se akarushya anzamba reka tubashe kugana kuri uyu mujenerali ukomeye cyane kimwe nk'uko atarubwa mbere tubashije kuba twamuvugaho ni Mubaraka uyu nguyu muziko ko ari umujenerali ukomeye cyane mu gihugu cy'u Rwanda ndetse akabashinzwe ingabo zigwanira hasi ku butaka ndetse ubu ngubu akaba ari n'umugabo usanzwe uvuga ijwi rikijyana uyu nguyu ubwo yaje gutanga icyizere mu baturage akavuga ko u Rwanda ari urwa mbere rufite umutekano muziko Afrika igizwe n'ibihugu 54 ndetse igihugu cy'u Rwanda kikaba kiri mu bihugu cya gatatu gifite umutekano usesuye ndetse kugezana n'izi saha baje gutara amakuru abagasanga ko Congo nubwo ari igihugu cya kabiri muri Afrika mu kuba kinini ndetse kinafite ubutunzi ngo ko aricyo gisanzwe gifite umutekano mukeya kandi aricyo kinini cya kabiri ese wakwibaza impamvu atari kuboneka umutekano ni ikibazo gikomeye cyane reka tubashe kugana kuri izi ingabo zigenda mu gihugu cya Congo ziri kuvuga ko zigiye kuzana umutekano ariko bikarangira nazo azizanye iya mbere ni MONUSCO wa kabiri ni ALONI ndetse n'izindi ngabo nyinshi cyane zagiye ziza uhereye nko kuri abacancuro ubu kwa Putin ndetse nibagira icyo bakora ndetse kugezana n'izi saha bimaze kuba gaterera